Ndabashuhuje mwewe muneze amatwi, ni umuhungu wanyu Karimageze nk'ibisanzwe. Umunsi tugiye kugaruka kuri uyu musore bita nka Element, mumenye nk'ikirangirire, ntawe utamuzi, u Rwanda rwose ruramuvuga, ntawe utamuzi mu bikorwa, mu myidagaduro, mu kuririmba, mu gususurutsa abantu mu bitaramo. Reka uyu munsi turebe ukuntu ateye. Ndabashuhuje mwewe muneze amatwi, umuhungu wanyu Karimageze nk'ibisanzwe. Tugiye kurebera hamwe, mwamajije kumumenya, ni ikirangirire, ntawe utamuzi, mwamenye ku izina nka Element. Ariko uyu munsi tugiye kugaruka ku bimuranga. Uyu musore ni umusore watangiye muzika, yayitangiriye muri sitidiyo ya Bruce Melody. Bruce Melody nawe ntawe utamuzi, ariko byaje kurangira abaye producer wa mbere mu Rwanda, niwe abahanzi bakomeye niwe ubakorera indirimbo, nawe akikorera ku giti cye. Ariko uyu musore yakunzwe n'abatari bake, cyane cyane urubyiruko, abakobwa baramukunda. Nta mukobwa mu Rwanda wumva atabana nawe kugira ngo bahinduke inshuti, ndetse n'abagore. Abagore nabo baramukunda, bakunda kumwandikira muri comment ngo "I love you shu". Nimba uzi yuko ufite umugabo, nimba uzi yuko ufite umugore, nako umusore mumuzi nka Element, ntuzirwe umwereka. Nimba uzi yuko ufite umugore, ushobora gusanga akunda uyu musore Element. Ni umusore ufite muri metero 1.5 aho ngaho, ntabwo ari muremure kandi nta nubwo ari na mugufiya, ntabwo abyibushye kandi nta nubwo adaze, ari hagati y'aho ngaho. Yakunzwe n'abatari bake. Yavuye mu cyaro cy'iwabo, yavuze yuko yaje gushaka amafaranga, ariko twavuga yuko byamuhiriye, yuko ni umusore ukiri muto ukunzwe n'abatari bake. Aritonda, agira ikinyabupfura, ahorana isuku, nta ikimuranga cyose gihora ari ready. Njyewe uyu musore namuha 100%. Aririmba neza ku ndirimbo ze, afite aba subscribers 566,000. Ubushakashatsi bwa Karimagezi twasanze yuko ari we muhanzi w'icyamamare mu Rwanda. Bavuga yuko nubwo yamamaye abikesha Bruce Melody, nubwo muri iyi minsi bari bamaze ikibazo, bari bafitanye ikibazo cy'uko bari bapfuye muri sitidiyo, ariko byasanze bamajije kwiyunga, basanze bari gupfa ubusa biyunze. Wowe utari wakora subscribe kuri Karimagezi Comedy kugira ngo nihazaceho amakuru y'ibyamamare ntugende ucikwa. Nkorana n'abandi bahanzi bakomeye, banyita Karimagezi. Nizere yuko warangije gukora subscribe kuri Karimagezi Comedy kugira ngo ikiganiro cyacu cya buri munsi ntugende ucikwa.